Yago, iyo uri iwawe biba bimeze bite? Njyana bazi ibibazo nkabura ibisubizo. Ubibura se uri kumwe nande? Iyo twicaranye mine. Ikibazo cya mbere wibaza ni ikihe? Ese ni gute narindiho? Ni gute wari uriho se ryari? Turaza mu mibereho yanjye nkigira icyanga. Ese kuva naza wakunze iki? Nakunze uburyo bindimo ari nabyo bikurimo, twahura tukabihuza. None ni iki kigushimishije? Uransindisha. Ikindi kintu ukunda ni ikihe? Urema yamaye original copy. Bwiza, ubona abakobwa b'i Kigali badasigaye bakunda abagabo? Abagabo nanjye ndabakunda. Ese Bwiza, ko turi benshi ntacyo bitwaye? Nyine munkunde. Ko nawe urumva nyine gukunda abagabo cyane uri gukabya. Bazankunda bonyine njye ntibakunda. Ngatubwira akajambo kamwe. Ndabakunda rata. Bivuze ko abakobwa ubanga. Ariko n'abakobwa basigaye bahari. Ko narumvisha ngo wikundira umusore ufite ifaranga gusa. Ntabwo ari umusore gusa, n'abagabo n'abasaza. Bwiza, nubwo turi gukundana mfite ubwoba pe. Tuzagira ubwoba bw'ibihe. Kubera iki se? Kuko isi yacu irarinzwe. Ngo ntabwo uri kumbeshya. Ngizezwe n'iki? Umuryango wanyinguriye sinzawunyuza amabandi. Uribuka bwa mbere duhura? Twari dukumburanye. Nka gute harya? Nkaho twari tuziranye. Ubwo gahunda za ivi na ivi bizaza bigenda utera. Uzamanuka manuka duhure. Duhure se uri kujya? Zamuka nzamuka. Hanyuma ubwo dufatanye ibiganza tugende twabaye imwe. Harya wowe ngo sheri wabaza ati aza yiseseka, hanyuma igituza akagisetsa. Nese mbere yabyo aba yakoze iki? Abanza kwitunganya. Ariko ndakeka ibyo bintu bimugora, ntibimufata umwanya. None ubwo we nuhita upfa mu mutwe. Ndahobagira. None ubwo iyo uhobagiye birangira ute? Abatuzi bakanseka. Yego baraguseka, ariko se wowe ushaka iki? Bashaka ko tujyana. Iyo mutangiye kugenda sasa, we yabagitangira ngahita niruka. Ko nubwo uri kwigira icyo ngo nta kintu mupangira. Sinjye winaniwe na warabizi. Tureke uwo mutipe, naho sister wawe muto azi kwibambarika. Nese ko nshaka kumubona. Icya mukwereka monami. Nshatse kuvuga ko ari aka bitches. It is bitch but it's for real. Ubundi se niki kibyemeza? Tinya umukobwa uvuga ndagaswi. Ikindi cyanyemeza ni iki? Iniga icunze n'abayirya ku imihanda yose arayizi. Ibyo gusa se? N'ingutiya arazitapa. Nyine niba hajemo ingutiya ndabyumva ni akamarayika. Wakeka ko ari marayika. Nese ni iki? Kandi ari makangu. Noneho mutinye. Tinya umukobwa usinda agapeti. Irahabera ishano sasa. Ahabera ishano yambara mini muri caci. Yeah, yeah. Unanimuona unafanya nini? Nafunga macho when she's alone. Tayarongeye kumutera injuga. Injuga ntizimufata. Brian, nyuma yo kwitegereza uri mwiza pe. Ndi mwiza ariko. Uri mwiza se ushingiye kuki? Nteye amabengeza. Ndabona niba risigaye rihagaze da. Ridashinga se ntabwo rishinze. None biba byagenze utiye tutari kubibona. Kari njye uba warishinguye nashyizemo ibitisheti. Ndabona wavuye mu buninja wagiye mu bumama. Ubuninja mu buninja n'ubumama mu bumama. Brian, kubera ukuntu umeze uzi ko watwara n'umugabo w'abandi. Umwe se? Nawe uriyemera. Ubwo uri kubibona kanze mu kanya ndahaguruka. Brian, reka guhaguruka ariko mbwiza ukuri watwara umugabo burundu. Nta mutwaro ukazamushaka ukabura irengero rye. Ese ntabwo nzi kwiyitaho gute Brian? Ntabwo uzi kwiyitaho. Ubwo ni ukubera iki? Urara ugona wasamye inkonda zicira umusego wawutoyejeho wajya baraye bawujanditse. Brian, uratuma abagore b'i Kigali bakwanga. Muhumurege nibirarangirira aha kuri kamera. Ase ubundi mwa ukunda iki mu buzima bwawe? Nkunda ibintu bibiri. Nkunda kwambara neza no kuba mpumura. Ibyo byonyine. Kudashizemo kurya se? Nubwo naburara ariko mbe mpumura mbe nanambaye neza. Oya, kwambara neza ushatse kuvuga iki? Nkuko nyine ubona. Cyakoze urasa neza nabivuze da. Sobonye ko nasize veri. Bivuga se ko ugiye kurongorwa noneho? Ndongorwa nande? Rongorwa n'umugabo. Ambwa nazagira imbwa iza kunyoma inyuma no kundongora. Iyo bakurongoye se bitwaye? Buri undongoye waba umpemukiye. Kubera iki Brian? Sinkeneye ibibazo. Rokasi na Vestina mwaragafashe pe. Uwiteka araturengeye. None se abantu babavugaga nabi ngo cano Mwabonaga ari ukubera iki? Tutazabona gakondo. None se ikindi kintu bashaka ni iki? Shaka ko tuvuza induru. Aho kuvuza iki? Aho kuzavuza impundu. Ese ubwo imiyaga ntizabatembana mwe? Imiyaga irazikambura w'ijambo. None ko neretswe ngo inyota izakwicira mu butayu. Mu butayu sinjyanishwa n'umwuma. Ngavuga ijambo rimwe ku Mana. Mbere y'umutaka. Ariko muri iyi minsi gahunda yanyu ni ukugabana. Unzane mu by'abagore n'abagabo. Ubu mugiye kugabana iriya etaje. Tutayigabana. Uremera umwizirikaho utamukunda murabana. Ego urumva iriya etaje ntabwo dusa twari kuyigabana gute. Irene wabyumvishe? Shazi ko mutari abantu. Arega Irene ni Kigali wisheya. Reka baze babeshye ko ari njye si njyewe murabizi. Ntabwo nakora iryo kosa. None se mwana uravuga iki ku bantu bigira abakobwa muri iyi minsi? Aba agiye mu kibada akarwara nko mu nda. Oya ndi kuvuga nyine uri nk'uriya kwanda bigenze ute? Akarwara nko mu nda ko ewana akamukubita cyangwa bakamukora nk'agaki kamwemeza. Cyangwa bakamukubita bagahita bamutera nk'inda. Amaji umugabo ukubita umugore umufata nk'iki? Umugabo ukubita umugore kugeza izi saha mwise imbwa. Naho umugore ukubita umugabo? Umugore ukubita umugabo. Yego niwe ndi kuvuga. Aba yakubise imbwa. Brian nyuma yo kwitegereza uri mwiza pe. Ndi mwiza ariko. Uri mwiza se ushingiye kuki? Nteye amabengeza. Ndabona niba risigaye rihagaze da. Ridashinga se ntabwo rishinze. None biba byagenze itiyo tutari kubibona. Kandi njye uba warishinguye nashyizemo ibitisheti. Ndabona wavuye mu buninja wagiye mu bumama. Ubuninja mu buninja n'ubumama mu bumama. Brian kubera ukuntu umeze uzi ko watwara n'umugabo w'abandi. Umwe se? Nawe uriyemera. Ubwo uri kubibona kanze mu kanya ndahaguruka. Brian reka guhaguruka ariko umbwize ukuri watwara umugabo burundu? Nta mutwaro ukazamushaka ukabura irengero rye. Ese ntabwo nzi kwiyitaho gute Brian? Ntabwo uzi kwiyitaho. Ubwo ni ukubera iki? Urara ugona wasamye inkonda zicira umusego wawutoyejeho wajya baraye bawujanditse. Brian uratuma abagore b'i Kigali bakwanga. Muhumurege nibirarangirira aha kuri kamera. Ase ubundi mwa ukunda iki mu buzima bwawe? Nkunda ibintu bibiri. Nkunda kwambara neza no kuba mpumura. Ibyo byonyine. Kudashizemo kurya se? Nubwo naburara ariko mbe mpumura mbe nanambaye neza. Oya kwambara neza ushatse kuvuga iki? Nkuko nyine ubona. Cyakoze urasa neza nabivuze da. Sobonye ko nasize veri. Bivuga se ko ugiye kurongorwa noneho? Ndongorwa nande? Rongorwa n'umugabo. Ambwa nazagira imbwa iza kunyoma inyuma no kundongora. Niba kurongoye se bitwaye? Buri undongoye waba umpemukiye. Kubera iki Buriya? Sinkeneye ibibazo. Sabe ihangane rwose amafaranga yawe nzayaguha ejo. Nese ko wisharije ubaye iki kandi? Yewe nawe nakubonye ubwo ni urundi rugamba ngaho turujemo. Tujye mu biki se kandi? Tuje mu ngumi none ko aribyo namenyeye. Wamenyeye iki? Ingumi, ingumi. Ingume nka gute Nsabe? Kuno umuntu ahaga undi nyina.